kujya ku maguru y'umugore kuri hafi yacyo neza igitsina ukashushanya uvuze neza ati hafi yacyo ntabwo nakigezeho ndamwegera mukumara kumwegera nibwo yambwiye ati noneho wowe ujyuza dukora ntangiye gukorana nawe nk'umukomisiyoneri How much for a tattoo? Man, how much for a car? Do you want a Toyota or you want a Lamborghini? Do you want a sleeve or do you want a name? It depends. Brother, aka niko kazi kantonze mane. Sibyo. Nkuko na uri umunyamakuru. Yego. Urumva? Uyu munsi nujya gutara inkuru kuri papa wawe. Urugero yangana ndabona urugero ko uri umuji wanjye. Urumva? Ese ugira umudamu? Eh? Ugira umudamu? No. Ugira umusherise? No. Mfite umwana. Neza ko bitinze. Eh? Ndakubaje ngo ugira sherise. Ego ndamufite papa. No. Ndamufite mfite umwana. Choice Live. Yes, tubaha ikaze kuri The Choice Live rongo bisanzwe ni Babu Rwanda nizere ko mumeze neza. Nanjye meze ndashima Imana. Eh? Ndashima Imana kubera ko ndi muri studio idasanzwe. Ndashima Imana ko ndi kumwe n'umukire ufite apareye mu menyo. Eh, yo nibyo abana mu bakire. Eh, nibyo abana mu bakire. Sinumva ngo ni miliyoni. Magana. Muterankunga nyina banga abayanganya barogana nese yagutera inkunga nawe ya magambo bamwita Shema tatu kabisa umusore ukiri muto ariko uri gutera imbere mu byo bugaragara kandi uri guhindura ibintu byinshi cyane muri no murwa Shema tugwaye kaze kuri The Choice Live urakoze cyane babu nanye nishimiye ko bakira hano ni nko mu rugo urabizi ni kariye kabisa kabisa ubu turi kugana n'umuntu ko utera tatu umuhanzi umwe investor DJ Kari do mu Rwanda umusamba eh umusabane umukunda gusabana nabyo ubwo nuko ni fresh bya tare Shema nishimye ngiye first of all nakunze hano hantu kuno hameze ehana nkinjira nabanje kugira ngo ni kwa muganga ubundi nkabona ni nko muri studio ya dance nkabona ni ibintu utamenye tu wagendeye kuki hano hantu wakora gutyo first of all aho babunye muzima usanzwe nkunda ibintu byiza kuva na kera kabisa nge nkunda ibintu byiza nkunda ibintu biri ku murongo nkunda ibintu biteguye neza nyine tu nkunda ifoto mandi kabisa bro nkunda ifoto ko nago uzabona nakoze ikintu cyo kwiyeranja nago nkunda ubuzima bwo kwiyeranja iyo bitari byakunda kuko nkora ikintu nshaka mba ndetse gato sibyo aho wabonye nkiriya ndirimbo yasohotse ejo bundi follow me yes iriya ndirimbo imaze umwaka muri studio ngikorwa rya mwaka n'igice cyane urumva rero iriteragira ahantu numva mbishaka ko isoka yego urumva so ngenda gake kugiza igihe ije imeze neza na studio rero nuko nguko yego waruvuze utuwe ndukunda ifoto hari nk'abantu batekereza yuko ibintu by'amafoto ari by'abadamu abagore bavuga ati ku mugabo uri gentle hari nk'umuntu ugeze kumva ari kuvuga ngo kubundi umugabo nyawe agomba kugira boxers zitarenze ebyiri ngo amapantaro abiri n'amashati atatu bro ko nago rukwikunda iki gina ubwa burimo kwirwanya sibyo nose nimba uvunika bro ninde undi uzaza kubyishimira mota atari wowe sibyo nahandi niyo mpamvu nge ntajya numvikana n'abantu ngo biyima yego bro ukavunika ukarara amajoro ukagira gute izamvune zawe ntuzi konsome zikaza konsomwa n'abandi sibyo kuko man ejo hanje nge mba numva hatabaho ejo hanje no munsi sibyo ibyo nkora byose simbitegura ego ukahateganya yego ariko uno munsi wabanje kuhabaho kuko utabayeho uno munsi ejo nago wabaho yego yes ni sawa cyane abantu benshi barabyitiranya ugasanga bamuganira nabagoye hari nk'igihe umuntu ujya kumva yitabye imana ku myaka 20 aribwo akigura nk'imodoka aribwo akishyura akacyuzuza inzu n'ibindi bigiye bitandukanye ni sawa cyane biraza kungora gukora ikiganiro nawe bitewe n'ahantu wicaye kubira ndi kukureba nk'ate ndebe inyuma yawe ibintu bihari ariko turaza kubigarukaho n'undi ntakibazo uri kumva n'uri turaza kubigaruka nta kibazo abantu benshi barabumva Shema tatu ubundi byaje gute Shema tatu ni muntu ki aho Shema tatu ni umunyarwanda sibyo afite ababyeyi bose b'abanyarwanda aho umunyarwanda uba mu Rwanda nkaba ndi umujene nakuze nkunda ibintu bya art cyane yego ubuzima busanzwe nkunda art ariko ntazi ko izantunga ishuri bino bya tatu najyaga mbikora niga mu wa mbere secondaire ubwo se wiga mu wa mbere wakuriye heze ndakuriye hano ku muhima avukira fresh kuko nkangi mu ruhango se nari kumenya tatari mu kiyovu sinzi nimba hazi bose habaye muhima mu kiyovu so kujya ku ishuri nkasanga nyine hari abandi bantu babaga baturutse ahandi babakira abantu bakire nibona ko nakubonana cyane
ariko nange ugasanga mu ishuri ndakunda utuntu two gushushanya utuntu duto duto kwandika utuntu tw'utuzina tudukora graphic utuntu nk'utwo so kandi kanya ngafata agashinge gasanzwe nkakora pratique kuri mugenzi wanjye w'umunyeshuri gutyo bigenda nyine biza ku ishuri ugasanga nitwo tuntu nkuramo amafaranga yo kurya muri weekend kujya muri kantine ntabwo byabaga bikomeye kuri njye cyane kuko nyine nabaga mfite akantu mbishyisha abanyeshuri bakamudufaranga none se icyo gihe wakoreshaga iki hari mu buhe mwaka wakoreshaga nk'icyo ugera icyo gihe bro nibyo twita ama old school ubwo nyine buri kintu cyose gifitanye gitangirira yego iki gihe twakoreshaga ibyo bitaga ama encre de chine nyine ni encre zishushanya ama prime amazu ntabwo ari nziza ku matatu ariko twe twazikoreshaga nka tatu sibyo urumva iyo gitangira ibintu ntabandi bantu bari bahari mu Rwanda babikoraga wenda bya kinyamwuga ngo mbe nabareberaho icyo gihe ama YouTube ntabwo tuba twakayumva ku buryo ushaka kujya kuri YouTube ukavuga ngo ngiye kwiga ikintu urumva nyine kwari gukunda ikintu cyangwa se kwiyamiza ukaba wagikora gutyo none se ubwo iwanyu wenda nimba wari ugifite ababyeyi sinzi ntabwo cyangwa no muri famiye muri rusange ntibabaga bafite ubwo bavuga bati uri gupfumagura abana b'abandi uri kugira gute ibyo bintu byose nabikoraga nihishe nta kintu kimwe nigeze nkora ku karubanda nk'uko uyu munsi bimeze ewe nanjye ubwanjye kuba nayishyiraho byabaga ari ukwihisha cyane kuko no ku ishuri bigeze gushaka kunyirukana yego kubera guterera abantu tatuwaje abana iki utuntu nk'utwo ngutwo so rero ababyeyi na famiye ntabwo bigeze babyumva kugeza igihe noneho babonye ko ari ikintu cyantunga paka babonye ko ari cyo kintu cyagutunga ubwo urazamuka hanyuma se kwiga muri segonderi urakomeje wiga iki computer science ukomeje wiga computer science bivuze ngo ntabwo wize gushushanya ya ariko ndi trongome ana byene byabaga muri biology byo gushushanya eh appareil production yes urumva twagiye bagari appareil yo ngiyo reproduction nah ko ndibuka mwana hashize igihe kimwe urumva babo nyine rero byo muri biology byo muri reproduction harimo nyine kwibarukana urumva ngano tuzutera gatima kweri urumva somo twabaga dutegereje hari nk'ibintu batwigishaga ngo byo gushushanya igitagangururwa bro urabizi muri biology urabizi muri chimie urumva two tu rero akenshi tica njye ahamagaraga ngo nze nushushanye kuri tabu nkagenda niciraga urumva nyine ko arimo kungora arimo kugira gute kumbi nicyo kintu kizantunga nabizi urumva bigenda bizamuka gutyo gake gake yego bigenda bizamuka ubwo wasoje kwiga secondaire ryari mu he mwaka 2016 ni nejo bundi nzi ko njya kumbona uri igisaza ma najyaga ntekereza narebaga amafaranga ufite nkareba ibintu ukora yahise mwana babu ashaka ibintu wabikora gutya nzi ko njye niri tara ntaryigondera iwanjye sawa rero yego bivuze ngo warangije secondaire 2016 wahise ukomeza kaminuza cyangwa wese ujya muri bintu nyine ntabwo nigeze nkomeza kaminuza kuko nta bushobozi bwari buhari bwo kuba nayikomeza kuko nk'icyo gihe navuga ko nari natandukanye n'ababyeyi banjye noneho ari ngiye ku giti cyanjye so icyo gihe na ubuzima bw'ishuri burangiye nashatse njye nk'umujene ku buryo nagira ikintu kintunga urumva urumva nari nanize computer science nari nzi machine nzi computer njya ku muhanda street ku baninga ubu nyine umujene urimo kudufotora urimo udufotora niwe wandangiye akazi bwa mbere urumva nawe iki gihe niko kazi yakoraga andangiye undi mu boss none nawe afite indi mashini ku muhanda hano ku isoko isoko rya Nyarugenge ntangira gukora gutyo mbanenga ku muhanda so icyo gihe nimwe navuga ko nanahaguye na connection z'abasani benshi navuga ko bagiye banamfasha no bintu bya tatu cyangwa se muri promotion n'ibyo naje kujyamo nyuma icyo gihe basani batuzaniraga indirimbo zabo ku muhanda YouTube yari iri ku cyo gihe kuba umuhanzi yavuga ngo agiye gushyira indirimbo kuri YouTube ije 2018 abenshi baza uploadingaga ku Nyarwanda Nyarwanda akaba uploadingira abahanzi bose nta YouTube yari iriho ikindi kintu cyabaga kiriho yabaga ari kuzenguka mu ma street banner yewe bazibahereza bazibahereza urumva nabo bakazishyira ku ma flash n'ama CD y'abantu nuko kuno none nagiye mbona connection cyane y'abasani nibwo uri ubona connection y'abasani hanyuma gutera tatu byose byaje kugaruka gute gutera tatu rero kuno byaje kugaruka urabona mu gihe cya COVID abajene bose bavuga ko ikintu cyitwa umujene yarahuritse cyane bro yarahuritse kuko simpamya ko hari umujene wari ufite akazi kakomeje kumutunga no muri COVID ni bake icyo gihe nari ndi nyine mu buzima busanzwe hirya afite akandi kazi ku ruhande n'ibyo bya banning nabo bivuyemo ndi mu kandi kazi so naje kubona kuri Instagram hari umuntu wapostinze ibintu by'amatatu akorera hano mu Rwanda nibuka ko ibyo bintu nigeze kubikoraho mbona nyine njya ku Instagram ndamustokinga mbona akora muri Chike ndamwegera mukumara kumwegera nibwo yambwiye ati noneho wowe uzi uzadukora ntangiye gukorana nawe
nk'umukomisiyoneri muzanira abakiriya umukiriya akoreye akamaho wenda duciri dukeya two kubaho bitanu icumi utuntu nk'utwo ntaramwereka yuko icyo kintu nshobora kuba nagikora kuko nabanje ngiye ahantu hose ngeze mbanza kubanza kwiga ikibuga sibyo ese umuntu urimo dushobora kuba twahangana cyangwa se ushobora kuba wangora ku kintu nshaka ninde abana n'abantu gute njye n'abana nawe gute kugira ngo menye ikintu icyo kibuga nzakinjiramo so gake gake uko nagiye nisanga muri iyo company nibwo nagendaga negera ibikoresho yego sibyo urumva na experience yari ya ntayo nyine experience nyine y'aba pro yego urumva ndamwegera ewana mbere umuntu mwiza kabisa kuko ngeri no saha mwita papa so umubyeyi wanjye ariko mwita papa yitwa Jordan akora muri Chic nawe atera ibintu by'amata yes okay nanamushimira kuko niwe muntu wavuga ko yabizanye mu Rwanda bwa mbere bya professionnel ndamwegera dutangira gukorana gutyo 2020 urumva mu gihe cya covid 2020-2021 none ndi muri iyo company nibwo izina Shema 3 ryazamutse nahekarembikubwira ko nafashijwe n'abasari twa tumaze kumenyana muri icyo gihe none nibo base bakora backup yo kugira ngo bazamure rya zina 2022 mu kwezi kwa kabiri ku itariki ya mbere nibwo njye nafashe umwanzuro wo kuba natangira kwikorera nshinga kampani yanjye ya Shema 3 studio yandi ntandukana nayo nano ntangira kwimenya nkanje bwanjye icyo gihe watangiriye hehe natangiriye downtown mu ga studio gato kabisa gato ntangira ndi ngenyine hari undi mujene nawe n'ubu ngo turakora na itwa Paul abantu baramuzi nza kumuhamagara we noneho yari ari mu bindi bintu ariko yasanzwe abikora twanakoranaga muri iyo company aza kuza kuyivamo ajya mu bindi ndamuhamagara ngo ino dukore dushaka amafaranga ibintu bimeze neza araza nyuma yaho haza n'undi n'undi uzanye kuba turi batatu muri ako gasidiyo kangana gutyo bro haba mu bushyuhe kayitaga ku ipano urumva kari gafunganye bya hatari so mu mwaka 2022 mu kwezi kwa munani nibwo noneho navuga ko hawe nko kwaguka nkimuka nkaza muri ino nyubako noneho ibintu bikasa nkaho bigenda neza cyane kuruta uko natangiye yego urumva ni urugendo umuntu abantu kumva biba bigoye bro iyo nyine utarabona wabikoze uramutse biri kubibwira umuntu tugiye kuzakora gutya nkore gutya nzamuke ntiyabyumva ariko iyo byakunze arabyumva wabwibuka tatu ya mbere hoteye uwo munsi wajyaga muri uwo kuri uwo mutipe wakoreraga muri mu isoko mu isoko ni muri Chic ndayibuka ni umusista nashyizeho akantu ka infinity hano ku kuboko ya niyo yambi nakwita ko ariyo yambi okay nisaba cyane ubwo byarakunze na turaza no kubigeraho ibikoresho byagenze neza biraho ngaho ariko reka tubane dusobanurira abantu bundi kubera iki umuntu ashobora gufata umubiri w'akawushyiraho tatu icya mbere hari igihe ashaka gutanga message sibyo for example andi hano ufiteho mama wanjye yego yarapfuye so gushyiraho mama wanjye nyine ni ikigaragaza urukundo namukundaga cyangwa se n'ubwo nkimukunda sibyo tatu ni histoire ni kacha na love kacha ubwo ni kacha gute rero wenda kuri history ho birumvikana aho ushobora kubika amateka kuri wowe yes hanyuma kacha gute urabona kera habaga ibintu ngo by'indasago yego sibyo no mu yindi miryango cyangwa se mu yandi mako iyo atari abanyarwanda kwisi birimo cyane ubona nk'ira family ya Delock ukuntu bo babitangiye ni ibintu nyine bisharamburaho bibyimbye mu birapa n'abangana atatu nyuma aho nibwo baje kubikoramo amatatu that's it none se twebwe nk'abanyarwanda bigahurira hehe kuki umunyarwanda ashobora gushyiraho nyine tatu urabizi ko umuco ni ikintu cyaguka sibyo kuko nimba ubizi neza umuco ni ikintu gikura nta uyu munsi wewe babu ibintu mo gukora sibyo umunyarwanda mugenzi wawe yakoraga muri 80 cyane sibyo so uko twaje twakira indi mico yahandi niko n'ibintu by'amatatu byaje niko n'ibyo kwambara marinette cyangwa se itatu nazo ni umutako nk'ibindi byose nabyo ni umutako nk'ibindi byose waruvuze yuko umuntu ashobora gushyiraho tatu kubera history culture n'urukundo urukundo nabikwiriye cyane ngaha nashyizeho mama wanjye nyine n'urukundo mufitiye sibyo hano iyiriho ni yanjye ubu ni wowe ni njye urumva hano hariho Kagame pike kabisa urumva nyine n'abantu bandi ku mutima bro ntabeshye ntabishyira ukuntu cyangwa se ntaryarya yes
ni saho cyane ngende ubu nashyira hikira muri ya tatu y'amafaranga nayo wayishyiraho wayishushanya y'umuntu icyane kugihora wibeshya ko ufite amafaranga kandi nafite ibintu nkunda narabuze nabuze babwo no mushyire ngo yabipfuye amafaranga ni nk'amaraso ni none se ni saho cyane turaza kugenda tubigaruka none n'abantu bose wagiye ushyiraho tatu naho bigeze ubu ngubu ariko wavuze ko mbere watangiye ukoresha ibikoresho biri traditional ukiga muri secondaire ariko iyo umuntu ageze hano abona ko ari ahantu hasirimutse urebye intebe zaho byonyine ariko nk'ino nibigura nkangaye ugereranyije ugereranyije kandi ubizi iyo ngigura igihumbi cy'idolari yego kandi ibintu byose zirimo hano bivuze ko ni igishoro kitoroshye kabisa investment imeze neza nyine bisaba ko ibintu ubikunda ntabwo uvuga ngo bino bintu njye kubishoramo amafaranga ntabwo yiga inyungu iraza sibyo ariko mba ngira ngo ntunganye ikintu cyo kuvuga ngo tatu n'izibirara n'izamayibobo n'iz'umuntu uzikora n'umuntu wabuze icyo akora urabizi ko ibyo nyine byari biri mu banyarwanda cyane kuba umuntu yakubona ukora tatu na n'ubwo biracyahari ko bakidusuzugura kariya kabwa gakora tatu kariya kajama wapi kandi biragutunze we ntiyagutunga so rero iyo yaje agasanga hari igikoresho ashobora kubona muri studio nayo muri amerika yabonye nko kuri instagram ukabona hari nk'umuntu wo muri amerika ukora tatu igikoresho afite n'icyo nanjye mfite agiramo akantu k'ubwoba akajyamo no kukumva kigiye kumubwira akacyumva neza wowe nanjye byankanze kabisa kandi ntabwo nakubeshya turabavandimwe byankanze kabisa ubu ngubu usigaye ufite ibikoresho bimeze neza nk'uko nari mbivuze duhereye ku ntebe n'ibindi bitandukanye wenda uriya mujenerali aza kumfasha agenda yereka abantu ukuntu hano hantu hameze noneho reka tujye kubyukoresha tatu noneho ushushanya ni ibiki ukoresha ubundi amabara yo njyewe ushobora kunshyiraho tatu y'umuhondo ushobora kunshyiraho y'icyatsi n'umweru cyane n'umweru cyane rwose urabona mu gushushanya hari igihe uhura na design ifite ayo mabara yose yego sibyo rero uba ugomba kuyashyiramo birashoboka niba si bakora icyo baba barayakoreye nk'iyi ngiyi urimo kubona hano hari umukara sibyo hano ni ukuvuga ngo ibi ni byagenewe tatu yes urumva hano dore uyu ni umuhondo orange ino ni orange yego urumva uyu ni umutuku ayo yose yose rero arakora hanyuma akantu kaboro ko iyi ngiyi ni mashini urabona irimo kwaka iyo nkanze hano gutya iravibureti utangiye gukorera umuntu izi ngizi nizo bavuga ko 2024 nizo ziri hanze nizo nshyashya dutangira twebwe twatangiye ku mashini zimeze gutya akoze ka kaboro najyaga nkabona urumva twatangiye ku mashini zimeze gutya za zamani bro zisakuye no irasakuza yarapfumaguraga cyane umuti ubanza hari umuti umenetse aya nacyo nibyo iyi ngiyi yarapfumaguraga yego iyi nayo irapfumagura none ntabwo ari gupfumagura bro iminsi itatu nta marasava nta gisebe cyiza urumva nta gisebe cyiza rero uramutse upfumuye umuntu bivuze ko waba wamukomerekeje kandi ntabwo ariko bimeze n'ese uwo muri ino mashini umuti uwushyiraho muri ino mashini dore ifite kano kantu sibyo oke reka nkakwereke nzana ngufashe mikorofone turebe yego na kaiza jinike umuntu umaze gukorera uriya muntu usanze nimo ndakorera nimo namukoresha kano kano kahita kavamo ni nka sirenge ni nk'urushinge wigafungura utakica ubusa bigaragara kabisa ejo tuzajya n'ahandi hantu bakagutuburira ugasanga ukoresha nk'igikoresho cyakoreshejwe n'undi muntu nta mafunguro ari gashyashya ntikwituza urebe hano urabona ko gashinye ntabwo ukabona yego ariko nicana kaje kahise kaza ahubwo ubwo ni nacyo kibazo nari gukurikizaho nari kubaza nti ese ntabwo bishobora guteza indwara kubera ko wenda katuvuga uri gukorera umuntu arwaye indwara runaka z'uruhu se zo mu imbere mu maraso n'iki ugasanga byanduje ugiye ariko ndumva uhise ubisobanura neza yuko ikintu cya mbere nabanje gukora nabanje gukora ku kintu cyitwa ibikoresho bino bintu of course birahenda sibyo mu guhenda kwabyo iyo ukunda ikintu ugomba kuba uri gukina kiri karite sibyo ikintu kizima kabisa ku buryo n'umuntu gikoreye nashaka bumwe akwishyure neza yego ariko aguhe n'abandi bantu bazima sibyo kuruta uko nshobora gufata nk'ibikoresho namaze gukoreshaho undi muntu nkajya kubigukoreshaho wowe yego sibyo ushobora no kutabimenya wowe ariko ngiye ku mutima nsigara nawe ikintu sibyo nta n'ubwo ushobora no gutera imbere ibintu byose yabamo umugisha w'imana bro imana ntabwo yaguha umugisha ukora ibintu nk'ibyo ngibyo hoya biragoye urumva ko ni byiza noneho waraje uratangira uhitamo sisiteme njye nakunze yo kwisunga abasitari nk'uko wari ufite konekisiyo yabo izina shema tatu rirazamuka
bimwe mu byamara umaze guterera tatu ni nk'ibi babu ni benshi man ni benshi ni benshi ni benshi uwicyamamare kurusha abandi uvuga uti nagize amahirwe guterera kana gatatu wenda bakiriya bose ni nabami nta kibazo ariko hari umuntu ufite izina uvuga uti nakoze kuho kuri kana kabisa muterera tatu ura muje no mesa tso yitwa muri muri sigari kwa yego yaje hano umuterera tatu yego umukizo tatu yiye afite akaboro ka islam hano nimba la ka islam nimba sinibuka neza hano gutya yaje hano undi na ase akusikari benshi na laki nzima na wake miso na wake miso na wa shadibu shadibu umukize tatu hehe mugongo kera ariko mu mugongo kera cyane nandi babu ni benshi ni benshi nino gusoje no mano mafoto na papa cyangwe nabandi bagiye bari mu benshi abona shize mu bashyidira nkanga hari papa cyangwe rahirya ari kini yenda mubona nawe na yagure ya gupo ndatse ni yago yego none se ninde muntu waje akakugira uti kiriraho tatu icyo kintu yakigura nawe ukumva kirifa ni kiri kiratangaje ku buryo wambaje kumugira uti wari ikintu tugishyireho no muji waje gushya ifoto ya Chris Brown yarafite boro ebyiri yarafite boro ebyiri ashaka gushyiraho hari hari ifoto ya papa we ni ifoto ya Chris Brown na nageze hano tumubwiye amafaranga asanga afite amafaranga yo gukora ifoto imwe yego mu guhitamo ahitamo Chris Brown imbere ya papa we yarabaza Chris Brown bro kubera iki Chris Brown ngo mani ngo ndamukunda ngo nakuze mukunda ngo nakuze mufana ngo na nubu ngo nuko ni se kuruta papa wawe nase papa ngo duko duhorana urumva giye kwereka urukundo umuntu utazabona urumva duko arwereka viewe ari bunamushime cyangwa se bunamugaye icyo giye byarangiye yashyize hose cyangwa mu gihe yashyize umukiriro wa Chris Brown yashyize buriya nubwo tuba turi ku isi ibitekerezo bitandukanye uwo ni uwakubwiye tatu ikagutangaza noneho ninde muntu wakubwiye ati nkerera tatu hano hantu akagutangaza ni umusista ushyize tatu hano ku gitsina se yagenda hehe sisi mbonye rero werekana kuguru tu oya kuguru sisi ni bisanzwe ubwo kuguru sisi no ku kaboko ok dore ngiyi hano ku kibuno ahubwo dore ngiyi yashyize intare ku mabuno ubwo uriya mukobwa uramutse umushatse utazi ko afite nk'iriya tatu mwagira mu rugo yakuramo ugahita ubona intare ku kibuno nyine ubaye utabikunze cyangwa se ubaye oya ntiwakwiruka se ubu ntiwagira ngo ninjira mu buriri sanze kuba ufite umutima ukomeye yewe we mwita babuji oya buretse kumbikira ni kibuno ari we aje ariko waranakize shema wiriruka ku mabuno y'abakobwa bikora bakoreraho kandi mu kazi mwana ngiye mba ndi mu kazi irumva ibi se ni ibiki nyemba ndi mu kazi meze na doctor bro none se ku buryo se udashobora kuburi gushyira umuntu tatu kuriya bitewe n'ukuntu umubiri uteye bikanga ko turaba never bro mu mutwe hari ikintu kiba kirimo n'amafaranga kuruta ubwambure bwe oya se cyane urabeshya ubwambure bwe ntabwo butama rero biriya nzobe bro shema none se ino nzobe sibyo wende uretse gatomanze ngo basi sibyo ino nzobe iri ino nzu nkoreramo bro irahenze ninjya kwishyura kwezi kurangira nzaza nyerekane iriya nzobe yego Randrude uyu nunzu n'umugabo n'umudamu bro niho bipfiriye nakapana kuvuga niho bipfiriye nubwo ari umugabo nago wamuzana n'iyo mikino yarashe amafaranga na gutya kunyubako nkingi yo kwazana imikino ngo wakore abantu ngo kubununga matako ngi nago biba ari ubuntu aho wenda wavuga uti banyishye ibyo nakwishyura iyo mikino nge nago ngira bubuza abazi n'abakiriya bose bose nkora cyangwa se n'abantu bose bose banzi mu kazi iyo ndi mu kazi izo manta nahereka mbikubwira uno mwuga watatu ni ikintu dusuzuguritse cyane sibyo ku muntu utakizi urumva arakireba cyangwa se yumva ko ukora tatu akadumva ko ukora tatu z'amafuti sibyo ukora tatu ku bwambure ukora tatu kuki urumva ku bintu nk'ibyo ngibyo kuko ari nk'igihe mba ndi out nanabwira n'abantu ko ibyo bintu ntabikunda umuntu uzongera guhura akambaza ibintu by'akazi inyuma y'akazi nimubwira n'abazihangana sibyo ugasanga nge nibereye muri flex zanjye hanze narangije akazi urumva mwese bro ngo wankira ngo tatu ngo ku gitsina se umuntu akakubwira ngo wankira tatu urumva ukumva ko nta kindi kintu we arimo gutekereza ukumva ko tatu zikorwa ku bitsina tatu zikorwa ku bwambure tatu zikorwa ahantu hatagaragara nta kindi kintu mbwira abantu ko icyo kintu umuntu uzongera kukimbwira tukagipfa urumva umuntu wese uzi kuza kubona kino kiganiro muri inshuti zanjye pe abakiranye ndabubaha n'umuntu wese umva akazi kanjye ndamwubaha ariko icyo kintu ni
Never kabisa. None se bibaye ari byo. Umukiriya akaza ahubwo tugenda ashaka kunkira atatu kugitsina. Wabikora? Bro. Nahele kare mbikubwira ko ngemba ndi mu kazi. Sibyo? Nunyishyura neza. Sibyo? Amafaranga wanyina kazi urimo gushaka ko ngukorera. Why not nari bugakore? Ndagakora ngewe cyane rwose. Aba yari n'umugabo wagakora. Cyane. Ukayifata ukagishyira igihe gitatu. Niba abasha kubyihanganira. Uko yemeje wa? None se iyo ugiye gukora reka tuvuge nk'urugero. Ugiye gukora atatu y'umugore. Umugabo wahari. Waba uri comfortable? Cyane bwo nagiye kwishyira nk'ano nka. Cyane bro, cyane kabisa. Bibaye ngombwa nawe yabayicaye aho ngaho. Sibyo shema we ngombwa nawe yabayicaye aho ngaho none se ko nk'iyo uri gushyira bro nk'uko urimo kwibona hano hano hararangaye sibyo akintu jaje kubwira aba kwa muganga hari ase nyine se kada kantu ku buryo usha gukora amafuti muri kada kantu oya iyo ni wayakora urumva kuba ngo bro uyu ni umwoga nk'uko iyo wumvishe ngo umugabo w'umuganga ubyaza ubigiramo ikibazo uri umugabo kandi we kugitiki kandi yes nje numva ngo nabagore bikundira abagabo babyaza kandi kumva bisanzwe rero sibyo nange niko mba numva bisanzwe sibyo na wa mu docteur nawe we arumva ko nyine ni ibintu bisanzwe none se shema ngiye hari video nabonye uyu munsi sibyo yagiye kurekuye ku mbuga nkoranyambaga umeze nkuri gushyira umukobwa tatu kugitsina buriya biriya bintu uramutse ufite nk'umugore yabyihanganira brother aka niko kazi kantonze mane sibyo nkuko nawe uri umunyamakuru yego urumva uyu munsi nujya gutara inkuru kuri papa wawe urugero yangana ndabona ko uri umuji wanjye urumva yakoze wenda ibintu bitari byiza kitangaza mukuru korera cyangwa kugomba kujya kuri iyo nkuru nta guzara ikindi kintu cyose kitandukanye n'akazi uzakora akazi kawe nanjye nuko rero bro ntago umugore ntago man nta kintu uvuze udafite amafaranga imbere yanjye njyewe nimba uri umukiriya urumva nushaka kuba uri mwiza bigeze hehe nakubwiye wano sose maze gukorera urumva byagorana ko ushobora kuza urutubwiza abo ngabo aho maze kubona bose bizakugora ko ushobora kuza nyine waza ubarenzeho kuki bo bitabaye se kubumva ko ubungo ari we biri bubeho ngiye ku kazi n'akazi ibindi never ntabwo bikunda reka nigarukire kuri iriya video ntabwo ndi buve kwivuga gutyo gusa ko ngiye yanangaje ntabwo uba nta kibazo babiguteye kujya ku maguru y'umugore kuri hafi yacyo neza igitsina ukashushanya uvuze neza ati hafi yacyo ntabwo nakigezeho wenda ibyo nabonye ntabwo wakigezeho ariko hafi yacyo yego kandi burya ngo imbebe irya umuhini yototera isuka none ahagaze nkara babu ihangane nguce mu ijambo ufite imyaka ingahe mane ubushize ndi mu kiganiro na bapita iwanyu mane navuze ngo iki uvuze ijambo ariko ngewe ngenzi iki okay ntago nzi ikinyarwanda ndundi wize iki nize imibare muri kaminuza nize statistics ndi umuntu wize imibare nta magambo menshi agira wowe byagenze byarajaguye nyine inda uzi nzara ni mbi bro nange ndiye mpamvu ndimo ndakora ibyo ngibyo byose arumva nirimo kunkoresha ibyo byose ndimo ndakora ibintu nk'ibi mukanuka urumva ni daho yanange ngeze amahirwe nanze indani hata ese ugira umudamu ugira umudamu no ugira umusheri se no mfite umwana neze ko bitinze ndakubaje ngo ugira sheri se ego ndamufite no ndamufite mfite umwana mfite sheri babo mfite sheri biri serious ego kandi ntacyo ni umutwara kuba birabyose ubikora na kimwe urumva nawe ufite matatu nta nimwe afite hakuzi ko wa mugani twajyaga twibaza ngo ise ngo bareba ko gatubona mu kabari bazashakwa n'abandi oya uretse ngo twajyaga twibaza ati bareba ko gatubona mu kabari bazashakwa n'abandi umuntu aransubiza ngo bazashakwa n'aba basore birirwa mu rusengero batazi ibyo bakora ninjoro none nawe abana babandi rwo bapfuma no babu na gariya mpamvu uri kuvuga ngo man ashatse no kuba yanayishyiraho aka kanya nayimushyiraho ngiye nta kibazo yes okay ariko hari igihe nyine nakubwiye ngo hari ibintu ukunda ngiye nakunda sibyo ntabwo bivuze ko nimba boyfriend we akora amatatu nawe yagakwiye kuba afite amatatu sibyo shyiraho ese ubundi umunyamakuru oya ushobora no gusanga na interview zose ukora atajya azireba cyane ibyinshi ntabireba hari nk'igihe yambwira ngo uyu munsi hari nk'igihe yambwira ati ese uyu munsi wagiye ku kazi nkabwira ati ko ni mbona umwanya ndaza kuba ndeba ibyo urumva mana nyine hari igihe gusanga uri kumwe n'umuntu urumva utari muri kariyeri yawe bidakubuza kubana nawe yego ubu ngubu naho amatatuwaje mufite y'umwihariko ushobora kuvuga uti aya niyo turi gukorera abantu by'umwihariko
nkanje ubwanje nkanje ubwanje nge ndavuga ku giti cyane ko hano muri studio dukora turi abantu bro barindwi sibyo nge kino sandi kuri ku matiro navuga ko ari brand yanjye sibyo matiro y'abadamu cyangwa se ama eyebrows tattoo niyo navuga ko ari brand yanjye kuri kano kanya niyo navuga ko ari kintu cyane kintunze kuri studio yes izina gushobora gushyira umuntu tattoo y'ubwanwa yes birashoboka n'umusatsi ubwo nawe wazayishyiriraho cyane n'umukobwa gasatsi nyine kagiye nabaye nka payasi urumva direct kabisa ye bibaho ninde mutipe wagushushanyije aho ngaho n'umujamu dukorana yitwa Paul aba hano yego sharalenze bro nge nabonye ifoto yakoreye kukoze ku kirenge ku kuguru his excellence shanda yamanika kabisa uyu wakoze ingiwe yitwa Mashari eh nagore wakoze iri ni copyright niye kabisa ni ya Mashari aba hano nawe no nago tugikorana twarakorana ngari ko nago tugikorana afite company esha yo baguteye neza iyo niyi niyo ya America bisa ziteye neza cyane shema ni fresh wambwiye kubyamamare wateye tatu sibyo ubu ngubu kandi uyu kumwuga batatu uri kugana hehe abantu bari kubyumva gute bro urebye twakoze biraza kugira icyo bintu urebye ikintu twatangiye bino bintu n'ahantu bigeze uyu munsi biratandukanye sibyo kuba umunyarwanda yakubona ufite tatu ntago akibitindaho cyane yego aracyarimo akantu ariko ntago bikimeze nka mbere ngiye njya gutangira bino bintu no muri famiye yanjye barambwira ngo ugiye kujya muri bintu by'uburara none ugiye gukonfirima uburara bwawe sibyo ikindi ntago rero bizagutunga umuntu umwe naza agakora tatu ya bitanu ubwo biraba birangije ntago azagaruka undi uzajya kumubona ryari sibyo bro asanze ndi mu kazi kakanya diri ngo abantu barantegereje sibyo ntaragize ino interview mita nanje nakazi bro yes urumva bya none byabaye bya bintu bitutunga umunsi ku munsi byarahindutse mu bantu abantu bamora bibona ko nimba umujene ashaka kuba yabafite studio nkingi urugero ntago ndi ngenge nyine gusa n'abandi bazifite hirya urumva ukabona umujene arabasha kwishyurira inzu i Kigali arabasha kwitunga i Kigali arasa neza i Kigali afite wenda akamodoka urumva bro ni ibintu nyine tubona ko birimo agenda bitera imbere hanyuma y'imyaka 10 imyaka 5 zaba ari ibindi yego ntabwo twasoza tutavuze no ku muziki watangiye kwinvestisa mu muziki unafite indirimbo cyashya iri hanze yitwa Follow Me wahuje Mistake Bushari na Afrique yes kubira iki wumva ko ushobora gukora ibintu cyangwa ugashora no mu muziki kubira iki izi ni industry ebyiri zimeze nk'impanga sibyo natanye nkubwira ngo nafashijwe n'abartiste twari tuziranye cyangwa se abasani twari tuziranye nujya kureba urasanga abastari benshi cyangwa se umuntu abashije kumenyekana urugero sibyo umubare munini bafite amatatuwaje ntabandi bayabakorera rero sibyo urumva sinago rero rugero nko mu muziki babo okay reba umuhanzi n'umudj ni ibintu biri kumwe umuhanzi n'umunyamakuru ni ibintu byuzuzanye urumva tatu rero n'ubuhanzi ni ibintu biri kumwe ikindi bro nakuze nkunda umuziki na nuno saha yego sinigeze wenda ngira impano yo kuba naririmba sibyo ariko bitavuze ko hari ikintu ushobora kuba nashyira ku muziki cyane cyane umuziki nyarwanda ndawukunda cyane kuba nabona ko hari itafari nashyira ku muziki nyarwanda why not nabikora mu bushobozi buke bwanjye sibyo ndabikora ikindi kintu mbwira abantu nshaka kubwira abantu ko ndagiye mbona amakomenti menshi ngo reba ngo uriya ngo yamaze kubona ngo udufaranga ngo yiganye ngo abandi ngo ni DJ Khaled wo mu Rwanda ngo nayo ngo yavuye mu nyamakuru ngo arashya bro andukanye nabo bose mwana sibyo cyo rwose unakimenye cyane ukiteho urumva babo so rero nakubwira ko nyine boro byarahindutse mana byarahindutse none se twitege n'izindi projet ntago ari iriya gusa iri ubushize turi kumwe nabikubwiye ko mfite na album iri ndirimbo 12 hamaze gusohoka imwe urumva bro hasigaye izindi 11 urumva ejo ni mu kwa 8 n'indi irasohoka uri mu kazi aho uri mu kazi ahubwo katoroshye cyane bisa washema n'abakiriya baba bakubuze reka wenda tugane no ku musozo gusa ngiye ngushimira ukuntu uri gukora bino bintu buriya ikintu cyose cyagiye kigira abantu bahindura ibintu bahindura imyumvire bagahindura abantu nabo ngabo bandi uvuga batangiye yego barabikoraga ariko batarakora initiative yo kwigisha abantu yo kubwira abantu ariko ikindi kintu uvuze ikintu cyo kwigisha mbwira abantu ko mu kwezi kwa cyenda natanya intake y'abantu bashaka kwiga matatu yego mu kwezi kwa cyenda ndafungura ishuri n'abantu bashaka kwiga bino bintu hagemo nyine hazemo n'abandi bajene bashaka kwiga bino bintu n'abajene babikunda muze tubigishe urumva hano ni hanini kuba twakoramo turi abantu 20 birashoboka sibyo ndashaka ko nyine tu urubyiruko bro nge nakwishimira ko urubyiruko rwose rwaba rumeze neza i Kigali rumva rufite imodoka rufite ahantu rubaheza rufite akazi keza icyo kirimo n'ubugiye kindi ku mutima
kabisa kandi bigomba kuzakurira abanyeshuri bazabishaka baza kurishingaho gute kuri Instagram deje namaze gushyitangazo hariho na nimero zanjye kuri Instagram urajyaho uzihamagare bakubwiriza bwa kugira ngo yandikishe bakwandike mukeze kwa cyatu kabisa akabazo kanyuma twiganira ku musozo uri uriya mukobwa mu kizo 3 nta kintu yambaye buriburi yari yambaye buriburi oya eh nuri suye ifoto hari kintu na yambaye hari manda we ya bro nuko tarimo kuyibona gusifatiye nase katero uzambura katari za box zacu oya ndebera nawe ngire kumuntu nase urimo kubona kuri no ruhande gusa bro zazindi bita ma string agashopi aje tere imbere ibintu bino banye mu ruhango bangagoda twebwe ni rugo ikore ni kubita kabisa nsaba cyane shema wakoze urukumva kandi mukora ndi kukubwira kabisa courage bizagira ubihinduke mane ni ibintu byinshi cyane n'ubaga bano muvaga ko umugore ashobora gutwara imodoka ntago uvaga ya umugore ashobora kubaka ku musirikare mukaya tuvuye kuri stade abagore abakobwa babonye mu gisirikare bro narenze nakubitanye n'umukoroneri w'umudamu ngiye numva ngize ubwoba ngayumva none ngijisho bro ubona nyina mu mugesho adanga so rero nibi ngibi niko bimeze nyuma bizagenda biza kandi ntaga abantu bazibagirwa ku nyina wabigize mu ruhare n'umuziki muri rusange reka tugushimire shema wakoze asante babu imana igwe umugisha wakoze konsora ikindi gizo uzanyifuza cyangwa uzanshaka ko akintu dukorana ndahari bro ndahari kabisa kandi ngiye vuba nshobora no kuza ngiye ukakira tatuwaje ya madamu n'ubwoba bwawe ntabwo nabi yari ni insanzi n'ubwoba bwawe blessings bro thank you brother thank you so much No Choice Live.